Bari uriya musore uvuyemo ni umwe mu basitari bakeya cyane bari muri ino stade, barimo hano muri ino nzu ubona. Uriya Ni Munyamisiri. Abasitari nk'uko ushobora kumva football yaje hano, Cote d'Ivoire igiye gukina n'Amavubi, ukamenya uti Zahara hari mbese haba hari erema runaka zirebwa Uriya cyane nawe kurusha abandi. Mbese ni Cyane, nka Zaha cyane, wabo cyane. hariya. Ubundi Egypte, Senegal, aho ni ahantu n'Abarabu bandi nka Algeria, ariko cyane cyane Egypte na Senegal nibo bafite abasitari hano. Witwa Mbusa, akaba aha ngaha wo muri Congo Brazzaville. Akina no muri Botswana. Akina n'uwo muri Botswana witwa Mambuna. Ariko abantu ba Botswana bo baba babonye ite? Botswana irimo irazamuka cyane. Botswana ubundi yagiraga umusore umwe wakundaga kuyihagararira. Ejo niba wararebye ibyo bita kata mu bakuru, ni nawe wabaye uwa kabiri. Uriya ni umusore umaze igihe kinini yitabira amarushanwa menshi. Aba bana rero barimo uranabibona ko ari abana bato mu myaka. Abenshi rero ni ekipe ntoya ariko ifite ishyaka rikomeye. Botswana ni ikipe mu mwaka umwe cyangwa ibiri abantu bake nibo bazaba babasha kuyigondera. Déjà. Ni Umunya-Botswana. Botswana vraiment. Uwo ni umutoza wamubwira ati: "Byitwaremo gutya byo nakubwiye bana." Ariko se uyu munyagabo, uwo mugabo wa Congo Brazza abo ntashaka kumutayiminga hariya? Nawe ni ka kantu ka timing, nawe ni ka kantu ka timing. Niko ashaka gukoresha. Yeah. Mu bigaragara jeye ni contre attaque. Iyo ubona umuntu adashaka kukwataka rero, umenya ko kuki adashaka kunyataka, noneho yaba ashaka ngo mwatake. None niba ashaka ko mwataka, yiteguye gukora iki nyuma yaho? Uhita wumva ko ari umudefanseri, akina jeu défensif. This is the man from Botswana who is trying to fight against the Congolese from Congo Brazzaville. Iyo bakoze kuriya baba bavuze iki? Babyita mu Cyongereza babyita passivity cyangwa se kwangiza umwanya. Donc bamaze igihe kinini batatakana, kandi ntabwo hari amasegonda runaka aba muba mutagomba kurenza. Maze amasegonda hejuru y'10 mutataka ni ikibazo. Nta nota na rimwe, ntaki. Ariko Aha Botswana finalement wenda wongera udusobanurire neza aha ngaha. Iyo birangiye gutya, ubona hasigaye umunota umwe, birangiye gutya ntimwatakana, ariko tayari Umunyabotswana Botswana déjà yamaze kuribona. Amaze kuribona inota rimwe. Ariko twavuga ko ari umukinnyi uri passif cyane. Ya, harimo guhangana kwinshi, harimo vigilance, harimo gushaka gucungana cyane. Botswana, tayari uwo mutuku yamaze kubona inota nawe. Oya, ntabwo ari inota, ahubwo bagiye kumuhana kuko yakoze ibyo bita jogai. Jogai ni ukuvuga ngo ikirenge cye cyarenze umurongo. Yakandagiye, yagiye hanze y'ikibuga. Hasigaye amasegonda. Twaba ari umukino nawe tubonye, amushyizemo akandi kantu k'ubwenge. Ka kabiri ni ya kizami. Ashyizemo kizami rwose hariya. Ni ukuvuga ngo inota ko batararyandika. Inota ntabwo baryanditse kubera impamvu finalement noneho baramuhannye ahubwo. Baramuhannye. Mbere urabibona aba judges bamwe abo ku mpande bari batanze amanota, ariko bigaragara ko iriya kizami yateye yari ifite imbaraga ku buryo yashoboraga gukasa nde adversaire, uriya mukongomani. So byabaye ngombwa ko bamuhana, baramubwira bati ibyo yakoze hari harimo ugomba kugabanya imbaraga. Kuko nk'iyo uvushije mugenzi wawe Baraguhanira, ntabwo byemewe. amaraso, baraguhana. Hano haba harimo amategeko menshi cyane. Aha, hasigaye isegonda rimwe, isegonda rimwe. Mugenzi we ashobora kuba yagiye gutsindira ku inota rimwe. Tayari. Yeah, déjà Botswana yatsinze. Urabona ko barimo kwitwara neza Botswana. Ariko ni umukino navuga jye ku bwanjye utaryoheye ijisho cyane, kuko tujye tubonamo ya matekinike akomeye, nk'abantu ubone umwe yinjizanya undi, haboneka amapoints atandukanye. Habayemo gucungana cyane, habayemo gucungana cyane kurusha gushaka kwirekura. Iriya ni ya kizami twabonye. Yari.